asumuta avuye muri Minaroke bagiye kureba uko abana bakuru eh mikure no kurengera umwana ikiza bamuhaye akazi kitwa ko gakomeye ariko ntabwo gakomeye kuko umubyeyi uzananirwa kurera umwana we azagwingira ntabwo ngabira rero abana bayisenye dukeneye kumenya kutubwira ninde murinzi w'umurimo mu Rwanda nabonye ikintu rero kidakanga iyi si dutuye minisitiri w'ubucuruzi n'inganda ngo buriya ngo mu gutera imigeri irambuye n'irambitse mu wa mbere ariko ibirayi byamuvuniye intambi hano Jabo Life Center n'umujyanama ku myitwarire yirukana umuze mu mubiri ugaca kubiri n'indwara za hato na hato egera aba bahanga rero bahanga muri iyo mihanga yikwituruka kuri stress cyangwa imirire mibi mu Jabo Life Center baragukorera reflexology ariyo nkangura myakura detoxification ikura imyanda mu maraso hydrotherapy igabanya ibinure n'umubyibuho ukabije kanasohora imyanda mu mubiri aromatherapy hashya indwara zifata imyanya y'ubuhumekero ndetse na massage ivura ibibazo by'umugongo n'andi mavunane Ijabo Life Center bakorera I Kigali iruhande rwahoze gare ya Kacyiru bahorohewe buri wese kuhagera hagamijwe ariko korohereza abatuye intara y'amajyepfo n'iy'uburengerazuba Ijabo Life Center yabafungurisha ishami mu marembo ya gare ya Muhanga mu nyubako imwe na MTN ndetse na Sonarwa wanahamagara kuri 0 7 8 4 37 30 amagara mazima igisobanuro cy'iterambere rirambye reka ngushimire wo kurikira ibiganiro kuri Mama Urwa Gasabo TV by'umwihariko mu biganiro byo ku Karubanda ikiganiro cy'uyu munsi uyu mugoroba ku isaha igera ku isaha ya saa yine turi mu isaha 3:30 habonetse impinduka z'abayobozi bamwe na bamwe muri guverinoma ba ministri abari ku rwego rw'abadeje n'abandi batandukanye kugeza no kubambasaderi hari byinshi bishobora gusasengurwa kuri izi mpinduka bitewe wenda nibyo wari uri kuri uwo mwanya yaba yakuweho cyangwa se ugiye kuri uwo mwanya naho yarahose wenda kugira ngo ntaza kubivuga agiye nyine reka ku murongo wa telefone ndi kumwe na Scovia Mutesi wiriwe neza Scovia ndabura gato ngo mvuge ngo mwaramutse eh harabura gato byo rero ni isaha ni minota hari gutyo harabura ni amasegonda wiriwe kandi ugiye kuramuka ute rero ndamutse sinzi niba turi bubyita impinduka itangaza ubundi ntabwo risanzwe kubera ko ngira ngo n'abari mu myanya nta nama y'abaminisitiri yabaye ni itangazo ya nawe nangiye kubaza nti izi mpinduka nta nama biroroshye nk'uko hepfo wasinyariwe minisitiri w'intebe Edward Ngirente aravuga ati mu izina rya nyakubahwa perezida wa repubulika buriya byakorewe mu biro nyine mu buryo bwabo kandi buteganywa n'itegeko ariko reka dusubire ku myanya ihawe abantu asumuta avuye muri Minaroke asumuta ndabona bamugize umuyobozi mukuru wa cya kigo NCDA bagiye kureba uko abana bakuru mikure no kurengera umwana ikiza bamuhaye akazi kitwa ko gakomeye ariko ntabwo gakomeye kuko umubyeyi uzananirwa kurera umwana we azagwingira ntabwo ngabira rero abana ibyo bintu nizere ko babyumvise neza umubyeyi uzananirwa kurera umwana we azagwingira ntabwo ngabire bimure wese ko azaza kubabwira ni politiki yanditse ariko umubyeyi afite inshingano zo kurera umwana we yego ako kazi ni gakomeye yego nkomeze nge bayisenge bakuye muri korodoro bakamushyira mu gikari basaba mugihe bayisenge Professeur Jeannette bayisenge minisitiri w'abakozi ba leta n'umurimo simbona se akiri muri ministeri nubwo atari bamukuye muri korodoro bamujyana mu gikari kubera ko iriya ministeri yari arimo uyu munsi bibaza umuryango ufite biri ku rwego ruri hejuru ku buryo ushobora kwibaza politiki y'iyi minisiteri umusaruro ibitanga ku muryango mugari w'abanyarwanda nibyo wakwibaza ngewe nka Scovia kubibona byagorana ariko inzobere zirimo ba profesa bagenzi be wenda bo babibona uyu munsi mushuti wanjye se wari usize ivumbi ritumuka zaba kameze irukanka muri minisiteri y'uburezi akaba agiye mu muryango barabisikanye
babisikanye ajyanye iki ashobora kuba amazi iminsi cyangwa se yahoraga agaragaza wenda niba uburezi iya kandagiye bakumva arajegajega keretse niba ari gahunda yo kuvuga ngo abantu basimburane batamenyera ahantu nk'akakundi nka ya yindi ya gahunda imaze iminsi mu mirenge se ariko atari iyo mpamvu wakwibaza ngo uwari wananiwe abana araza gusobora abagabo n'abagore n'abana yarana ni uburezi bwa munaniye araza gusohora abana n'abagore n'abagabo twese kuko umuryango wabo bantu bose bahuriwe mu hariya mu gihe yari afite abana gusa keretse niba icyamunaniye ari uguhuza inyuguti n'imibare ariko bashobora no kuvuga bati aha wari ubibashije genda utugororere no mu muryango harimo ababyeyi batari kumva inshingano ufumbere mu mwenda ni Rwanda Revenue pe nimpamo ya Mungu aho ndaha wararangiye hanyuma profesa yego nizere ko profesa agomba kuduha itandukano rya profesa reka mbanze mbwire Bayisenge icyo dukeneye Bayisenge dukeneye kumenya kutubwira ninde murinzi w'umurimo mu Rwanda n'ubu ndacyabibaza nyakubahwa PM ninde urinda umurimo umurimo wacu ni nk'umwana w'imfubyi uzerera ku musozi aho umuryango wataye inshingano zo kurera umwana ariko amategeko arahari amategeko yihore ninde uhari ngo yarebe wenda umurinzi w'amategeko agiye ngo umukozi namurenge buretse mubwire uyu munsi ku ngo zacu cyangwa ku kazi kacu hahagaze abarinzi bamaze amezi hagiye kuba biri badahembwa ninde murinzi w'umurimo kampani za sekirite nabyutse nyisubiramo n'undi ayisubiramo kampani ya dodo yambuye abakozi top sec niko niba ariko yitwa amezi abiri umuntu uramusaba ngo atange umutekano ariko ntumuhemba urimo uratekereza umuntu uhembwa 40,000-50,000 niba urengeje amezi abiri utamuhemba ubwo uwo muntu ariho turinzwe n'ikihebe bareba sekirite mureba hariya n'ibyihebe bihagaze ku kazi ni imitima yihangana gusa Bayisenge turamubaza ninde murinzi w'umurimo mu Rwanda amategeko yavuga umurimo avuga ko bigenda bite utayubahirije bigenda bite ndatekereza ko kuba profesa bifite igisobanuro gikwiye kugaragara rero hanze hano tukakibona Nadine Gatsinzi reka afatanye na Mujawa Maria urebe noneho ngo umuryango uratekana ufumbere mu mwenda kandi umuryango wo ba mabukwe ba data bukwe abana bacu ba papa ba mama twebwe ubwacu nitwe dufite umuryango wacu mu biganza Nadine ntawe cyazawumarira wenyine ubwe Nadine nta nubwo afite umuryango afite genda promotion ariko genda promotion yose ni kimwe araza aragaruka mu bagize umuryango ibyo ni ibiri mu kazi genda promotion ni uguteza imbere abagore mu mirimo ubwo ntacyo arafatanya na Bayisenge ahubwo naza hangana na cya kibazo cyitwa mugore uzamara amezi atatu n'igice mu rugo adakora akiyongeraho na ya minsi dushyiramo yose barangajwa na bangahe naze hano dukorera imibare ariko azatahira imibare njye nabonye kiriya kigo kigira imibare myinshi cyane kirusha abantu bazatwara indege burya ngo nibo biga imibare n'abaganga cyane iyo yo bazayitunga abo bantu rero niba tuje kwibaza ikindi hanyuma ibiza bikomeje kuba ibiza Kayisira agiye atatuhaye press conference afande naza ariko none urabona ubwo bijemo ibintu bya afande n'ibiza araza guhangana n'izo mu kirere tu iragikubita ayibwira ati ndagufite uravuga ko agiye gukaza amarondo se bene ibi by'inkuba inkuba ibintu by'imirabyo n'ibindi ikintu rero kidakanga iyi si dutuye Minisitiri w'ubucuruzi n'inganda ngo buriya ngo mu gutera imigeri irambuye n'irambitse mu wa mbere ariko ibirayi byamuvuniye intambi hano n'akawunga n'ibishyimbo byamunaniye n'amavuta kugeza ubu narasobanura urya 18% k'umuguzi yayibuze ubwo rero urumva ntabwo ibintu byo kuba ari inzobe n'uyu afande rero wo mu bintu by'imirasire nubwo ari ritayada ariko urumva arakubeshya nta muntu uruhuka yarakoze ntawe kuko n'ejo bundi yari ari mu kazi nuko yari mu gapoze nk'uko
hanyuma ibintu byo kuvuga ngo aje guhangana n'ibiza hano haraza gukora mu logique y'ubunyangamugayo no gutuma batakuvugira muko babonye nicyo kintu ushobora kubona kuri uyu mugabo ariko ministeri yo guhangana n'ibibiza ibikorwa by'ubutabazi ishobora kuba irengana ahubwo icyuho cy'ibyo yihora yirukamo gituruka muri ministeri y'ibidukikije ministeri y'ubuhinzi kuko ubuhinzi bwakozwe neza amaterasi bayaciye neza ibidukikije bateye ibiti neza bagize gute undi yaza avuga ati ndarwana n'umuyaga ndwane n'abarokokeye ku nkuba yari kubise yego ariko n'ubundi niyo mpamvu ubuyobozi bukora bukoranye ariko harimo n'ikindi kintu cyo kuza kumuvugiramo ndatekereza ko Kayisire hari amajwi menshi ashobora kuvugira muri we bityo gufata icyemezo cyo kuyasumika bikanga bitandukanye rero nuko uyu mugabo musirikare kandi uzi icyo odivuze niba amabwiriza ya leta avuga ko ahawe akazi nonaha na nyakubahwa perezida wa repubulika atari umubwiye ngo vaho cyangwa areka ibi abandi bose bafata nk'aho batabaye iyo niyo oda ya gisirikare ni ukuvuga ngo oda wahawe n'umukuru utegereza ko haza umukuru kumuruta ubwo ndatekereza ko ubwo ahawe akazi na perezida birasaba ko perezida ari uzongera kumubwira ngo rekera aho gutabara ubwo nyine azajya bahari nicyo bishaka kuvuga ubundi niyo oda ya gisirikare rero birahita byumvikana ahita duha meya wa rubavu kandi bazanye umurwanyi mwiza ufatika mu gihe twiteguye imvura ishobora kuba nyinshi ariko nubwo dufite ibyumweru bibiri by'ubushyuhe ngira ngo nitugira amahirwe ku wa kane tuzabona ikiganiro n'abashinzwe iby'ubushyuhe n'imbeho n'iki byose ariko ubushyuhe dufite i Kigali ni bwinshi kubakubana mu Rwanda muri rusange bukomeje no kwiyongera ku isi hose ngira ngo iki cyumweru dutangiye dushobora kuzagera ku cyumweru turi hagati ya 30 na 32 by'ubushyuhe yego mu cyumweru gitaha nibwo bizatangira kuza muri 28 ariko nabyo ubona ko bikomeza bizamuka ubwo bushyuhe rero buzakurikirwa wenda n'imvura ariko dutegereje kumva icyo meteo bivuga mu buryo bweru ibyo nibyo mbona online aje rero mu gihe umujyi wa Kigali ugiye kwimura abantu benshi ugiye kwimura cyangwa ugiye sobura no kwimura umuntu wimura ikintu ufite ahantu kijyanye nuko mvuga ibi barimo kubwira abantu ngo bave aho bari kuko imvura ishobora kuteza ibyago uba ngo iki kibazo rero cyiswa manegeka cyiswa ibiza gikeneye umuntu ushobora kugenda n'injoro na kumanywa kandi ugahamagarwa n'umuntu uwo ari we wese ngo amubwire ati no ibyo bireka ibi bikore hakwiye kuza umuntu ufite amaguru abiri ahagazeho w'ingufu nk'izo dushobora kubona kuri uyu musirikare soma reka kugira ngo twagira ngo duhe update abantu cyangwa tubabwire ikibaye iyi nkuru mu by'ukuri imeze nka wa muntu wo hafi yo kwa Shadadi ntabwo yarara turara tumurangije twebwe ndimo ndasuhuza mufuti impinduka rero wenda duhere ku wa mbere abagize guverinoma izo ni impinduka nke zibayemo Bwana Gaspar Twagirayezu minisitiri w'uburezi ntiyari asanzwemo si wa wundi watubwiraga ukuntu ngo abana bagiye kujya bakora ibizamini mu matsinda cyane Professeur Jeannette Bayisenge minisitiri w'abakozi ba leta n'umurimo muri handover bari bumuhe nizere ko bamuhamo na email zanjye eshatu zakaga makuru banyine uratangirije kumutega ibibazo byawe komeza Dr Valentine Uwamariya minisitiri w'uburinganire n'iterambere ry'umuryango we ntandamusabira kuramba kuko uwiteka ari mwiza komeza Major General Albert Murasira minisitiri ushinzwe ibikorwa by'ubutabazi hariya turabirasa komeza Madame Jeannine Munyeshuri umunyamabanga wa leta muri ministeri y'imari n'igenamigambi ushinzwe ishoramari no kwegeranya imari haje n'undi munyamabanga se bagiye kuba babiri bo bagiye kuyakusanya komeza Madame Solange Kayisire umunyamabanga wa leta muri ministeri y'ubutegetsi bw'igihugu asimbuye Ingabire asumuta nize ariko nizerewe kaza kuvuga rumwe na ministeri y'ubutegetsi bw'igihugu ngo hariya harimo ubundi bakavuga bati njangwe n'imbeba ariko byose ni ngewe komeza handi mu bintu by'ibikuta n'ibiki byose hariya muri Minaroke naho ngo harimo injangwe n'imbeba ariko byose ni nge ngaho komeza Madame Claudette Irere umunyamabanga wa leta muri ministeri y'uburezi ariko si ho yararira nuko yarashinze iby'ubumenyingiro ariko ntabwo ari uwo mwanya yari afite yarashinze iby'ubumenyingiro ibintu bya TVT gutyo yego Eric Rwigamba umunyamabanga wa leta muri ministeri y'ubuhinzi n'ubworozi none se uyu ntabwo ari wari ya ministeri y'ubucuruzi yego
bwa leta cyangwa nibwo kuko bisishora mari rya leta uye none uri kambi nkora pompage gura ninge uri buyobore hari uwo bayihayera ya indi ishora mari se usibye uyu ngu yubashyize muri mirikofin ugiye kumushakira amafaranga ngo ushinzwe ishora mari rya leta no kwegeranya imaro ubiye ministeri ntigendeyemo reka tukomeze twumve Dr. Claudine Uwera munyamo iyi ministeri bayigiye ya bipfuye itarengeje iminsi 21 bayishyira muri babana bapfuye bavuka komeza igiri mara iminsi 21 umushukura avutse ni ari kuhita ipfa kuko kwa muganga baravuga ngo umwana wapfuye avuka abari hagati y'umunsi wo kuvuka n'iminsi 21 iyi ministeri niba igiye ipfuye ivuka komeza Dr. Uwera Claudine munyamo leta muri ministeri y'ibidukikije kubundi nta munyamabanga bagira yageraga umunyamabanga wa leta ije gutera se ibindi biti birenga kuri 33 by'igihugu ntabwo mbizi nuko nyungu irimo irashya komeza Madame Sandrine Umutoni umunyamabanga wa leta muri ministeri y'urubyiruko bamuri cyarasimbuwe komeza iki ministeri barayivunjiye sinzi urubyiruko ntago bari kurureba gute se none se dufitemo utuma tukwiga ubuse ntago uri bari kumugira ministri furu utuma twishima bakamuhiza inshingano akaza guhangana n'urubyiruko indese utuma twishima bakaba ariwe bagira umunyamabanga wa leta ushinzwe urubyiruko oya zajya tera twese twikiriza utuma twishima niba kugira ngo umuntu atuma abantu sandrine arabasha kwirwa asa ku niba kubwira niba kubwira ngo abantu batuma dusanyuka tukaburudika nuwo wabavuga komeza ngaho Major General retired Dr. Charles Rudakubana mini ambassador uhagarariye Rwanda muri Angola hadi ubwo nti hariyo karamba ese si ho handi baherutse kutubwira ngo bamwohereje ngo bamwanze ariko nawe no mucyongereza handitsemo akantu proposed ambassador to the Republic of Angola proposed okay mu gihuri byanze ubwo nuwagiye komeza urumva ko ariko nundi baragu propose Madame Margaret Nyagahura ambassador uhagarariye Rwanda muri Hongiriya nawe ni proposed kigaragara cyo nyine bashyizemo iteganya ryo urumva barabatanga ibihugu bikabemera cyangwa bikabanga kuko atajyaga kabamuse ubongira ngo niho bigeze kuko bageze ku rwego hari aho babanga Madame Asumuta Ingabire umuyobozi mukuru wa cya kigo gishinzwe imikurire no kurengera umwana naza tekeshisha kibondo asiki imboga ahubwo naza nigira imwe harya ngo umwana nigi cyangwa inkoko nigi n'umwana gira imwe ku mwana ari ukuntu nyanumva nkumva turashekerere pe wari ubigizega kwa kundi bajya bashushanya umushwi uhagaze ku igi ngo habanje iki Madame Nadine Gatsinzi umuyobozi mukuru w'urwego rushinzwe kugenzura iyubahirizwa ry'uburinganire n'ubwuzuzanye bw'abagabo n'abagore mu iterambere ry'igihugu genda mu ring office harya ubu ntagasimbuye rwa buhihira yego bikorewe i Kigali ku itariki 22 Kanama 2023 nshuti bakunzi rero turabashimiye ko muduteze amatwi muri iri joro ry'igicuku kiniha kugira ngo mubashe kumenya ibyara iyi nkuru yari imeze nk'umuvandimwe wacu hano Nyamirambo ntiyarara oya ryari ryarenzu yari kurara ariko ikintu cya mbere twe n'amakuru nuko ariko turabizeza ko mu biganiro byacu biza gukurikira tuza kugenda tureba izi mpinduka ziraza kuzana uwe musaruro cyangwa se ninde bashyize ahantu tubona intebe izashyuha vuba ni intebe se kandi harimo abashobora kugwa mu bushyuhe hari umuntu uca mu ntebe igashyuha agahaguruka pe ikindi nanone twaza kureba koko niba nta minisiteri ishobora kuba yaburirwamo nabyo turaza kureba niba nta ipfuye ivuka twizere yuko wenda cya kiganiro kijya kiba nyuma ariko cya kikibara cyangwa ibintu byabaga bisigaye bisanzwe uko biri kose ibiro bya Madame Yolanda Makoro bisanze hari icyo bishobora kutubwira iyo ministeri yagiye cyangwa no kwibaza bazatubwira ntago se bari ubundi n'ibyakorwa na ministeri mukuru ndavuga premier ministre nawe ariko dukeneye ikiganiro kuko hari ibintu byo kubaza mu by'ukuri pe ariko buriya bazakiduhaka njye mfite ibyiringiro reka dusoze ikiganiro twibutsa abantu ko
ababyeyi aho bagomba kujyana abana barahumva Elena Guerra hariya Cyeza mu murenge wa Cyeza mu karere ka Muhanga kwa Masere. Yes, niho ubajyana n'umuntu aya makuru kugira ngo bayarebe neza bikoze ku isoko bagure televiziyo Electronic Store nibo bonyine hano nyuma njye rwose ngaba Electronic Store Co Limited hari mu mujyi wa Kigali mu nyubako ya Tropical Plaza imbere ya parking ya Chic. Binjiye muri parking iyo nzu muri cave niho bashobora kugera yo vuba. Reka rero dusoze ikiganiro tubwira abantu ngo komeze kugira igicucu cyiza. Reka nkubwira yuko kuryama neza n'utaryama kuri kirane ejo ntago bizabibasha. Hari inkuru utabasha gukumva uraye na gusa icyo mbonacyo ngiye kurenzaho ka United Gene impinduka zose n'impinduka tugomba kuzakira. Tugomba kuzakira ubundi dutegereze ibiri buza ariko buri uko urikije uko bimeze byanga bikunda hari icyo bibuka. Hari abantu bibereye muri Karen Guest House hari akimironko mu bavuga bata ha tejo Scovi arampa ibisobanuro neza. Atari bumbarize tu. Uko bimeze. Yego. Scovi reka gushimire. Joro riza. Yego. Reka tubashimire. Ni byinshi wakibaza cyangwa se wenda watekereza bijyanye n'izi mpinduka z'aba bayobozi batandukanye. Hari abari bari mu myanya, hari abasimbuye bagenzi babo, hari n'abandi baje babasimbura, ariko kandi amakuru cyangwa se ibindi bisobanuro birenzeho twazabibona mu minsi ikurikira, nibishobora kuba byatangwa cyangwa se kuba byaboneka, nibyo nshobora kwibazaho kuri iyi nkuru. Twari twanze yuko twarara tutayikugejejeho. Reka ngushimire, Genda Samuel Mutungirehe, dushimiye kandi na Mutesi Scovio.